hanyuma nguvuga ikinyarwanda. Pardon? baranzonze ejo sinzi uwo nabugishije yambwira ati oh bonjour ça va muraho neza yego ba ashaka rero guhindura ikinyarwanda nyacyo akivuga mu gifaransa uravuga kinyarwanda nta numva ye kandi akubwira ikinyarwanda cyiza uravuga kinyarwanda fata icyitegerezo jewe kuri nyakubahwa perezida kabisa afashe indege agiye Qatar. Yego. Aragarutse mu gitondo akoresheje inama ya guverinoma. Nimugoroba agakoresha iyindi y'umuryango. Mu gitondo agahita asubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ejo agahita ajya mu Bwongereza, akagaruka mu gihugu, akaba ari hamwe n'abuzukuru. Ejo bundi akongera akagenda. Hanyuma wowe ucuruza inyanya n'intuza na caguwa wabuze umwanya gute? Ikaze kuri The Eric Shaba Show. Ikiganiro cy'uyu munsi turibanda ku rugendo rwo guhinduka umugabo kuva umwana ari umuhungu kugeza ahindutse umugabo. Niki bisaba, nize ndangaciro bimusaba, nize mbaraga bimusaba, niki societe imugomba kugira ngo ahinduke umugabo wa nyawe. Iki kiganiro turagifatikanyamo na Alain Numa, niwe mutumirwa wacu. Umupasteri ni umugabo afite ibintu byinshi cyane afite kudusangiza ku bijyanye n'urugendo rwo guhinduka umugabo, ariko by'umwihariko ibibazo bimwe na bimwe mu mwibazaho muraza kubisubizwa. Mubane natwe ntimudusige. Ikaze kuri The Eric Shaba Show. Yes. Erega ubundi wowe wakabaza n'ubundi no kunyigisha ibintu, ubundi wowe umukurambere. Nta bintu byo gukura imbere n'inyuma, ibintu sinzi ukuntu nabyisanzemo muri aho. Ariko umaze kugeramo wese uryoherwa. Akakaboro kamwe twabonaga abantu benshi bagafata kera bavuga ati nanjye bazayima, none twanze kuyirekura. Hari amafoto yawe nzi menshi ufite mikro. Hari ibintu Imana yari yarampaye byo kuvuga. None ndabona nshaje imvuga. Zajya mara gusaza zajya bati kwa Numa urahaza kagasaza kavuga menshi tamanuka pfora. Umva nanjye ngiye kuri social media zanjye ndumirwa. Amafoto yose meza afite hagiye harimo mikro. Mikro ni igitangaza. Mikro ni mikro. Muraho neza. Umeze neza? Ndashima Uwiteka. Ndumva nishimye cyane ukuntu ugeze kuri The Eric Shaba Show. Ni jewe. Biranejeje. Ni jewe The Eric. Batangira bwe n'umugabo twakabaye ko dutangirana, we nubwo banshira mu nguni basi nkaba mpari, ariko nje nanjye igihe ni iki ngiki. Kuri Numa Talk mumeze mutima. Numa Talk turabatashya turanabatumiye. Uyu mugabo afite ikiganiro cyiza cyane akorana n'abahungu be cyitwa Numa Talk. Mujye kuri YouTube mumukurikire, abafite ibintu byiza cyane. Petit sinzi ibintu banzanyemo. Utangira kumvura ugutura, none ejo bundi sinzi wakasa akantu ka kera turi mu bufu. Bagukubise mu ifu kandi abantu bikabashimisha ngo akara kantu nakakera. Akakera kuko ibintu by'ifumizimbizi kera. Akakera ariko sinzi umuntu wagakase. Ariko nawe agomba kuba ari umuntu w'umuhanga muri iri soko. Wanyura hanga ngo dore wa mugabo wo mu bufu. Iyi ni business natangiye kumbenza kumenya ko ari ka video karimo gusirikira. Wa mugabo wo mu bufu nta kibazo tu kiba gusiga ubufu. Batujanitsemo na nyina kuduhata ibibazo. Turatunara ko muzatugarura mu bufu. Nitwiza bya apana ubufu. Kwagona kwajya ngabakunda bafite ibindi bitekerezo byiza. Birahari. Mama wabo rero bura tumugenza gake. Yego. Adufata nk'abasazi. Muri kumukinira. Ati muragarutse. Hanyuma nguvuga ikinyarwanda. Pardon? Baranzonze ejo sinzi uwo nabugishije yambwira ati oh bonjour ça va muraho neza. Yego ba ashaka rero guhindura ikinyarwanda nyacyo akivuga mu gifaransa. Uravuga kinyarwanda nta numva ye kandi akubwira ikinyarwanda cyiza. Uravuga kinyarwanda. Yumva uri umuzungu maze iminsi mu Rwanda. Wewe ngo wasanga ari umupadiri rasa niwe n'ubundi missionnaire. Umva karibu papa. The Eric Shaba Show. The Eric Shaba Show.
ndakwishimiye Felicitation Data. papa. Thank you so Felicitation much. kabisa. Well done. ubundi utaragera hano twari tutaratangira ubu Ubu turatangiye Kabisa. twari muri thumbnail abafata amashusho nabo ngo turakora thumbnail ngo turakora thumbnail nimba sinzi ibintu mwe baratubeshya nabo ko atari domaine yacu ratuparanganya. Voilà. Well done. Thank you so much. Ibiganiro 10 na bingahe ngira ngo ni 9 n'8 ntago ndagerayo ndacyari muto biracyari 10 biracyari bike nibyo ngibyo ariko nyine no kugenda gake gake. Iri ni itangiriro yego y'amafaranga uko agiye gutangira kuza siyavamo akantu yari kuri YouTube ntago mbizi umeze nkanjye ntago mbizi hari wenda azaza gusa nzi ko hari abantu bayafite menshi cyane kandi bakuye kuri YouTube. natwe turagerayo. So now turakwakiriye turakwishimiye amakuru yo ndabizi kumeze neza yego kuko ngo herutse kandi uretse no kuri Numa Talk ubundi woba mu bintu byinshi uri umutete kabisa. ubundi kiriya kigo nkorera nicyo cyabivuze neza ngo ni everywhere you go aho kabisa. wowe wambara ingofero reka nzambire kuko ubwo impamvu ngiye kubanza kunyura muri izo ngofero nuko ntabwo umunsi turi buzinjiremo zose turafatamo nka kamwe cyangwa tubiri mu ngofero zose wambara. uri umubyeyi yego w'abahungu n'abakobwa beza cyane. uri umushumba uri umupastori yego abantu batari babizi Alain Numa ni umupastor pastori w'umureverend ukaba ukorera ikigo ibintu bijyanye no kwamamaza kitumanaho cya mbere mu kwisi nako muri East Africa ibyo nige ubwiyongereye ubwo twamamarije gifite ibara ryihariye hanyuma uravuga umuhondo se n'umuhondo wavugaga abantu bavuga yellow ryihariye uraza gusiga wishyuye oya naho bahera bayazana uraza gusiga wishyuye hanyuma akaba anafite we n'umuryango Numa Talk ababicara bakaganira bakanakorera ibikorwa byiza cyane byo gukorera Imana no kwagura umuryango nyarwanda societe. Bwira izindi ngofero nibagiwe nka zingahe ukeka ko ntazi. Dufite fondation aho hakorerwamo ikintu cyitwa Boys to Men. aho rero niho nashaka ko winjira. Boys to Men abandi bavuga ati this bari abagabo baririmba neza ntabwo ari bari abagabo ni Boys to Men. Kazi yo ngiyo basi nkagira n'akantu ka ruhande ka agence ka marketing nk'umuntu marketing touch ako nakiyongiza umuntu uvuga uti ndakwizeye yego amituro yego tugafatiraho. Yitwa Alain Numa yambaye izo ngofero zose hanyuma tudatinze kuri mugabo baraganira cyane tugiye guhita twinjira mu gice cyacu cy'ikiganiro cyitwa tubivugeho. Papa Alain tubivugeho turasiga iki ahubwo byo kuvuga ko ari byinshi Ndumva nifuza ko mpa uburenganzira ko tuvuga ku nsanganyamatsiko y'umunsi. Twagiye pe. Insanganyamatsiko rero yacu y'umunsi umva ari ibintu bimbombarda nyine nabonye na president w'igihugu cya kintu cy'igihangange ava mu kiganiro arigendera. Ari hagarukira kigendera. Turaganira mu by'ukuri ukomeje ku kintu cyitwa Boys to Men. Yego. Boys to Men nubwo bwose wenda wayivugaho neza kurushwa nge nayisobanura ariko ni initiative cyangwa se igitekerezo cyo gufasha abana b'abahungu kuvamo abagabo nyabo. Yego. Babikora babinyujije cyane cyane muri camp cyangwa se camp mu Kinyarwanda nabyese umwiherero. Umwiherero camp yo kuba twakuze mu Kinyarwanda babyita ngo iki muri gahunda ya leta y'itorero bahita ku rugerero. Ku rugerero. So babajyana ariko noneho ariko ministeri Minu bumwe mu ministeri y'urubyiruko yatangije ikintu cy'urubyiruko kitari urugerero intore mu biruhuko cyangwa urubyiruko mu biruhuko ni ibintu nk'ibyo intore mu biruhuko so ni ibyo ngibyo babajyana muri camp bakabatoza izo ndangagaciro zo guhinduka abagabo. Now aho rero niho ngira ngo twinjiremo cyane ntabwo turi bujye mu mikorere ya Boys to Men n'ibindi ariko nashaka ko tuganira ku ngingo yitwa niki gituma umuntu aba umugabo.
donc nifuza ko niturangiza insanganyamatsiko umuntu abe yagize byibura ishusho yo kuvuga ngo ni gute umuntu aba umugabo mu by'ukuri. Yego. Ubwo rero ntabwo mu by'ukuri ndibukubaza ibibazo ko urabizi iyo duhuye turaganira. Iyi ngiyi ntabwo ari interview, ni ikiganiro gisanzwe. Numvaga nifuza kumenya ubusanzwe ni ibiki umwana w'umuhungu aba akeneye kugira ngo azavamo umugabo ufatika. Urakoze cyane. Rero nimbisubiza ndafatiraho hafi. Yego. Singe mu mateka. Yego. Mateka ntaza kugira ibyo nangize Marcel akazabihimbaza. Abanyamateka bakorera ijisho kuko kera hari ukuntu umugabo yitwaga na process yabagaho, ntabwo yabaga ari ibintu uvuga ngo njye narashatse nabaye umugabo. Hari utuntu hari ibintu wabaga ugomba kuba waracivinze. So reka mfatireho ahangaha kuri generation yacu wenda n'abadukomokaho. Uko mbyumva tubivugeho. Uko mbyumva jewe nk'umugabo, umugabo ni umuntu ufite izo nshingano. Kuko buriya umugabo si kuvuga ngo nuko yabyaye. Oya, ushobora kuba waranabyaye ariko hari ibintu bya kigabo bihari. So bivuge nk'umunyarwanda. Umunyarwanda wujuje, umugabo wujuje indangagaciro za kinyarwanda numeze ute? Navuga mu bintu bike uko bijeho, ni umugabo wubaha. Ni umugabo ubaha urugo rwe akarutunga nk'umugabo. Inshinga agahagana mu nshingano ze. Ni umugabo uca bugufi. Ni umugabo utiha icyubahiro. Ni umugabo urangwa n'imirimo myiza. Ibyo bintu ni ibyo bintu tugiye kubyinjiramo. Umugabo urangwa n'imirimo myiza, reka dufatire ku kintu. Iyo unyuze ahangaha ukanyura ku bantu 3, 5, 10, umuntu wa mbere yakubwira aho watuye umugabo ndamuzi, cyangwa umugabo ukuntu ahagaze urabona ko ari umuntu w'umugabo. Apana igihagararo, apana iki, abona gusa unyuze ku muntu uti muraho neza, byo birahagije. Hanze hari umuntu ubushaka wamubwira ngo uraho. Yego. Hari uwo ngo indangagaciro. Umugabo w'umunyarwanda ni umugabo no mu muhanda utashobora gusanga arimo yayata igenda mu mihanda n'amaguru, yihagarika ku mihanda, arira mu mihanda, wagiye kuvugana nawe ibintu nk'ibyo. Hari ahantu gatakaza akantu ka bugabo. Hanyuma indangagaciro za kinyarwanda zindi, umugabo utuje uri mu rugo, ataha mu rugo umugore, abana bose bakaba bati papa araje. Kandi bakanezerwa. Ntibahunge. Kuko hari abahunga ubwo ngo abari umugabo gisimba. Munsi y'igitanda. Nk'uwo nguwo, uwo ni umugabo ubereye igihugu, ubereye umuryango nyarwanda. Okay. Now, ku mwana w'umuhungu ko nawe twahereyeho, ufite papa mu rugo amubona, n'uruhe ruhare papa agiramo kugira ngo ibyo uvuze abihereze umwana mu kiganza kugira ngo umwana azavemo umugabo? Mu ijambo rimwe ni ikiganiro kabisa. Ejo bundi twavugaga ngo utaraganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Voilà. Buriya umupapa mwiza ni umupapa utanga platform mu rugo, akagufungurira amarembo. Yafunguriye amarembo abana be, naho ngaho ubizira kuba role model. Kuko umwana wese urumva je role model wakubwira papa na mama. Papa kabisa. Hari igihe babivuga nyine kuko nyine ariko bidesigninze c'est automatique, ariko hari igihe aba ari papa pe. Kubera iki? Kubera ibintu agutoza. Nk'ubu umukobwa wanjye hari igihe dukora akantu agakora akantu, ako kantu kavanye ati telle fille telle père. Basi nkabyumva vuba cyane uvuga nti ko babonye platform y'ikiganiro. So umugabo uha platform y'ikiganiro, agaha urubuga abana bakaganira, aho ngaho plus baganira bamubwira ibyabo, ariko nawe akababwira nabaye umugabo mwiza. Ntabwo ari ngombwa kubabwira ko ari mwiza kuko tayari barabibona, nimba yicaranye nabo birahagije.
aho wabakwepera. aho ngaho rero uramufungurira kuko hari n'igihe kugeraho akavuga ati ariko ubundi na mama we mwakundanye mute, akumva nimba nawe rero nimba warabicishijemo nabi, ariko basi ujye ubabwira byiza kugira ngo nibakurikira bagire intumbero cyangwa ikintu bazakurikiza. Umwana se ubwo udafite amahirwe yo kuba afite umugabo cyangwa se yego umugabo areberaho, hari abana b'imfubyi dufite, hari kubera amateka, kubera ibibazo bikunda kuza gutandukana kw'ababyeyi, ubwo uwo mwana we birashoboka ko yavamo umugabo kandi nta papa ari kubona hafi, cyangwa oncle cyangwa se wa mutonto wa hafi cyane areberaho, ubwo we amaherezo azaba yahe? Icyo ni ikintu gikomeye cyane. ubwo nakubwira ko azarebera he, nuko nzana ya ngofero nyine ya gishumba ati Yesu ni we se w'imfubyi n'abapfakazi, ubundi iyo ubirebye naho Uwiteka. Yego. Umwana ariko icyiza umugambi w'Imana urakura byanga bikunze. Yego. Neza cyangwa nabi ni ukuvuga ko wabaye kibazemo birangira gisohoye kiraza. Sasa rero ahangaha niho umva nkatwe dukura warerwaga na buri wese mvuga nti nubwo wanyura mu muhanda akakubona mu mafuti, umupapa cyangwa umumama yari afite uburenganzira bwo kugushishura. Yego. Fata inkoni akagukubita, n'ubwo uro kwa Shaba n'ubwo uro kwa Numa aragusekura, utavuga ati bankubise yagukubitiye iki, yasanze ndakubita uwundi mwana, automatique yakoze neza, umwana akarerwa na societe, ugasanze umwana arezwe na societe. So birasaba rero ko tuba abagabo nyabagabo kugira ngo hagire n'umwana udafite se byibura kurebereho. Hari benshi bakugana, hari abana benshi baba bakugana mu mihanda, bakugana nk'umuntu w'umugabo, wa kibobowe ni kibobo, ariko nuko ari bwo buzima, ntabwo ari byo yahisemo. Niwo mwanya wo kureba ese wowe wamuhindura, kumuhindura kandi ntabirebe, kumwishurira ishuri rya leta y'u Rwanda yatugiriye neza, bitaturamara umwaka urya kandi uniga. Birasaba ko basanga abagabo bazima kugira ngo nabo tubafashe tudahutaje, kuko icyamujyanye muri uriya mwobo kuba, ubwo ndavuga cyane cyane kuri baba street boys, abana bo mu mihanda, ariko hari n'abandi rero badafite ababyeyi, ariko still nubwo abatayivuruguta mu bibazo aheranwa n'agahinda, akicara wenyine ategereje iki, umunsi azakurira cyangwa umunsi azapfira. Hope hakuna. Basi hari abana babura ababyeyi bakababura bahari, bayibereye mu nzoga, yibereye mu kintu. Ndagira ngo rero hano muri kamera umbwirira abo bapapa, ugire ikintu babwira. Ubundi bakubuza ujya he? Wagiye mu kahe kazi bakubura gute? Abana uraje uvuge ngo uri busy ukora iki? Nubwo waba ucukura amabuye y'agaciro, nubwo waba ujya mu birere, nta busy yabura umwanya w'umuryango. Igihe ujya gufabrika abana niba ari kubafabrika, wakoraga uzi ko hagiye kuzaza ururabo, nicyo kibazo weri. Ubundi baba ari fata icyitegerezo yewe kuri nyakubahwa perezida wa Repubulika kabisa, afashe indege agiye Qatar. Yego. Aragarutse mu gitondo akoresheje inama ya guverinoma, nimugoroba agakoresha iyindi y'umuryango, mu gitondo agahita asubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ejo agahita ajya mu Bwongereza, akagaruka mu gihugu, akaba ari hamwe n'abuzukuru, ejo bundi akongera akagenda. Hanyuma wowe ucuruza inyanya n'intuza na caguwa, wabuze umwanya gute? Naho ngaho rero bibera abagabo bose. Rero nicyo nakubwiye, ni buriya kubyara ntabwo ari bwo bugabo. Uvuze uwo nguwo ucuruza caguwa n'inyanya, hari n'uwo abana babura ahubwo nta n'icyo akora cyane, nazo icyo yabonye agahita yigira mu kabari mu gacupa, kandi abana baramukeneye. Rero ibibazo y'abana bamaze gukura, kuko barakura bakagaruka ku murongo, sasa agatangira akaba ari bo bongera kukurera, sasa akaba ari noneho batangira kwisha papa wavuye muri ibyo ngibyo, papa wagarutse. Ibintu bitakagombye kuba umwana guha umurongo wo kugenderaho. Yego. Okay, urakoze cyane. Hari wowe ufite amahirwe yo kuba ibyo byose ufite uburyo uhuramo n'abahungu, abana b'abahungu kundusha, harimo n'abo bana baza muri kampu ya Boys to Men,
ariko kandi ufite n'abana b'abahungu bakuru kuruta abanjye, ko umukuru wanjye afite imyaka 11 azuza 12 mu kwa 9. Nifuzaga kumenya ukurikije abantu uhura nabo, yaba ari mu muhanda, yaba ari mu rusengero aho uteranira, yaba ari muri kampa aho uba, ubona ari iki abana b'abahungu batagihabwa kandi bakabaye bagihabwa mu by'ukuri, kugira ngo kizabafashe muri ya package twahereyeho wavugaga bakeneye kugira ngo bazabe abagabo? ari icyo njya mvuga, ariko abantu benshi ntabwo tujya tukemeranyaho. Umwana w'umuhungu yakuze yakina agahungu gato, iyo kaguye hasi umuryango wose urahaguruka, komando, bagakoma amashyi nawe ugahaguruka uti Rambo, yes. So ugakura wumva ko ushoboye, so please ushoboye. Hari ibyo batakubwira ati abangaba baba bazi ibintu. Eric, ni izi ngizi divorce turabona ubu ngubu, tipa agenda agakora ubukwe akagenda, abantu bakavuga ati yagiye abizi. Yagerayo bakavuga ati ko mama agiye yameseraga n'utwenda tw'imbere, wewe bite? So hari ibintu bataguha. Kubera iki? Kubera sosiyete yakomeje kumva ko umwana w'umuhungu ashoboye. Hari ibintu biri karemano yumva ashobora kuba ashoboye, nuko yaremwe arashoboye. Mwana wapana, buri wese akenera guidance muri ubu buzima. Ura nubwo nta wiguhaye, ushaka uwo wiyomekaho akakubera icyitegererezo. Nawe ubundi arabunjya mbwira nose ko habaho bridal shower, wigeze umva bakora groom shower? Voilà. No, barabizi, bazi Ahubwo tuyitegure wana. Hati paragera hariya, utiparagera mu rugo yavuga ati kutatetse, tuvuye anga saa moya mu gitondo tugiye ku kazi, dutaye rimwe saa 3 ngo ko ntatetse. Nagenda rinda imbabura se. I know. Wowe atetse kubizi, tugira Imana, amakara yaragiye ungubu ni gas. Akareti mugahita muryama. na noodles zaraje, ujugunya mutazi guteka ukabirira. Oyo madame hazarajya mu gikoni ngo kubera ni inshingano. Ntabwo ari inshingano, ibyo ni ibya kera twakuze tuzi nyine. Abamama bacu baratekaga, imirimo yari igabuye, ariko nta nindi yayigabuye se. Icapa kaze si bote abambuka kurya y'amazi. Ugira gutyo ugasanga umugabo yahetse umwana cyane, ata umugabo ni inganzwa, nta kibazo, naganzwa gutyo ariko ukomeza urugo rwe ndakubaka. Nice. Tugaruke gato kuri Boys to Men. Kuri iriya camp ababyeyi boherezamo abana bafite ikintu nasize ko nabyita biteze ko hari icyo bazavanayo. Kandi camp imara iminsi 10. Kandi ntago rwose umuntu ashobora kwicara ngo avuge ngo iminsi 10 iyo irahagije kugira ngo umwana abone ipaki y'ibintu byamufasha kuvamo umugabo. Yego. Ubona ari izihe nshingano? Kuko kuba umubyeyi afata icyemezo cyo kohereza umwana muri camp ubwabyo ni ikimenyetso cy'uko hari icyiza ashakira umwana. Yego. Ubona ari iki gikwiye kwiyongeraho? Nohereje umwana, ni iki nkwiye gukora kindi kirenze kuba namwohereza gusa? Ushobora kumwohereza ubu n'umwaka utanka mwohereza, ariko ni iki ubona nkwiye gukora kindi nk'umubyeyi kugira ngo wa mwana waje muri Boys to Men agira icyo avanayo, ariko nanjye ngende ncyongeraho ibindi cyangwa nsindagira kugira ngo abe rwose atyaye? Hari inama dukorana n'ababyeyi mbere yuko twinjira muri camp. Inama dukorana nabo tukababwira uko bigenda n'ibyo tuzakora muri camp. Yego. Ibyo byose rero Eric biba bisaba nawe umubyeyi uzafatireho. Yego. Urugero. Umubyeyi uri mu buzima bwiza. Umwana ajya kuri TikTok avuga ati baga ikaza. Baga ikaba baga, yahinduranya akagera tramazine, agahora muri ayo ngayo. Ugahura n'umwana muri camp. Uyu munsi ni iki ngiki, umwana kansarana ati they gave me something white. Nuko ye nkiruka mu gikoni, reka tanyiruka mu gikoni, ni abana babandi ibintu by'umweru ngo haye nibikate timushumba twabahaye kawunga we white wavugaga ni ibingibi we ntuzi byari byo ngo wakabisa. Okay, cyamaye ugasanga koko ntibabizi mu rugo, nta kibazo kirimo, birira fast food. Ariko sere ejo bundi ko wacaho uri umubyeyi nayo mafaranga, umwana ari muto azirwanaho gute?
reka gucaho basi noneho nagende kwiga mu ishuri universite, reka najye Butare ntajye Burayi, ntajye Uburusi butarazarya baga no ni changement mvungure mvange fete kuri fete agaceri n'utuboga wenda nibi ngibi ugahura n'umwana we ati ibi nibyo nibiki ariko nta kintu cyiza nk'iyo twarangije camp ukongera ugahamagara ababyeyi uti bimeze bitatu bamupeti asigaye yisabira imvungure asigaye yisabira kawunga ni byiza so urana ni ibyo byose hari ibintu nigeze kubwira ababyeyi nubwo twaba turi mu buzima bwiza bw'amafaranga meza icyo umwana ashatse cyose akibona create challenge creatinga abyuke mu gitondo nta n'umugati uhari tubura gute umugati wacu tujye muri restaurant ntayahari turagira gute se ni ibibazo reka tujye mu modoka basi tugende kwa Tonto nta essence irimo let's walk akajya muri ibyo ngibyo akumva ko bishoboka akavuga ati kuko ibyo ngibyo ejo bundi ahuriranye nabyo udahari afatiraho uko mwabikoze nicyo ngicyo nuku expose ku bishoboka byose mu buzima kuko natwe ntabwo ari amena rero ukuntu byatwo tugeze aha ngaha dushima Imana rata ntiyabikoze seri yarabikoze Imana yarabikoze nuko nguko nice turi kugana ku musozo w'icyo gice cy'ikiganiro umwana w'imyaka w'umuhungu w'imyaka 15 wese wo mu Rwanda abaye ari mu kureba ari kureba iki kiganiro cyangwa uzagera muri rwe kukireba ni icyo wamubwira ambwira gufata icyemezo none aha ngaha kuko Kenza tayari ugeze muri Rompwe yego Rompwe rero ihura n'inzira ebyiri ni imwe ya squatter cyangwa imwe nziza so ni byiza gufata inzira nziza kuko abana nigeze korana ikiganiro mu minsi ishize n'abana bato ndabwira ni icyemezo cyanyu uyu munsi kuko moto ya Boys to Men iravuga shaping tomorrow's men today. That's good. Abagabo bejo turabatyaza uyu munsi none nifata icyemezo uyu munsi uvuga uti giye mbaye umugabo n'umugabo bizakunda kuko uzashaka gukora ibintu bya kigabo bya bintu by'ububuga ubishire ku ruhande ubwo rero ni ibihe bya bindi byose by'ibiyoga yego bya muri nguvu na ntuza na n'icyuma n'iki wa mugabo yavuze amazina ntago nyibuka so umwana wa Kenza uwo nguwo ni umugabo ejo u Rwanda rushaka arenze n'u Rwanda u Rwanda ruzishimira kohereza hanze kugira ngo atware ishusho y'u Rwanda hanze uwo ni umuhungu umwana w'umuhungu dukeneye uyu munsi so nugufata icyemezo uyu munsi ibyakibwa ukabishira ku ruhande sigaye ukaba umugabo nyamugabo hanyuma ejo bundi tukazahura yo someone umugabo avuga ati good morning sir utanga akazi udatera inda zitateganyijwe uhagararira igihugu cy'u Rwanda hanze hanyuma ukagaruka ukaba na premier ministre gayo nice niyo muhungu wo ngo ushakwa ubu ngo nice kabisa amen to that iki kibazo cyiza n'amagambo meza avuze abana bose b'imyaka iriya myaka yo kugimbuka yo kuva mu bwana agenda ajya kuba umugabo byo bakwiye gukora ni icyo kitugejeje ku gice ku musozo w'iki gice cy'ikiganiro cyacu hanyuma tugiye mu gice cyitwa urinde Papa Alain jewe uracyari wowe iki gice cy'ikiganiro tuganiramo utuntu n'utundi ariko tujyanye nawe bwite kugira ngo abo turimo kuganira bakumenye kurutaho yego ikibazo ngiye kubaza gisa nkaho ari cyo gihita kirezima twaganiraga yego n'uburiwe neza bimeze bite kuko urumva twari turi kuganira ya transition irimo kuva kuba umuhungu ugenda ujya kuba umugabo mu buzima bwawe byari bimeze bite ubuzima bwari bwifashe gute gukura ufite ya nyota yo kuba umugabo ariko ukajya kubiba udafite papa dukurikije identite yawe uko wakuze gukura utabona papa hafi yawe
byari bigoye gute, imbaraga wakuyemo ni izihe zituma uba papa Alain tubona uyu munsi, umuntu w'umugabo abantu benshi bashobora gufatiraho urugero? ko ari akavuyo ni akavuyo ni ubuzima bwo gusudira. Nakuze mba kwa papa mukuru ubyara mama, hanyuma mama yapfuye nkiri umwana. Mama yapfuye muri 86 nkomezanya na grand père. Yaragerageje, ari twinshi mfite ubu ngubu. Ababyeyi bacu baturereye mu buhungiro bakoze ibishoboka pe. Uyu munsi hari 80% y'uwo ndi we nuko banshepinze, hanyuma nza gutyazwa nanone n'u Rwanda rwacu. So gukura rero ubushobozi ntabwo bwari bwiza, kwiga nabi, kurya buriya n'inzara turayizi. Apana y'ubu ngubu twiyiriza, oya inzara ya original, kubura ibyo kubibura. Ibyo byose twabibayemo. Icyo kiba kimwe. Icya kabiri hakazamo noneho na societe ubayemo, urasa gutya, uyu ni uwahe? Kandi rero umuntu akubona gutyo, akababona na papa wawe atajarajara aho hafi, urumva tayari ukuntu umwana yitwa. So nkura nayo identite, kandi identite nyayo ntayo nari mfite. Basi nkura gutyo, nukumba simbukiye none nja gusanga abandi, dukomeje urugendo. Hanyuma abatuyoboye muri izo nzira twarimo, icyo gisirikare, baratunogeje ku buryo wumva ubaye umugabo none w'u Rwanda ushaka, ukumva ko hari ibintu udashobora gukora, kuko ubikoze waba utatiriye igihango. Ntawe wagikoranye nacyo, ariko waba utatiriye, ukumva ko hari ibintu ntakora. Apana ko hari icyo uri cyo, apana ko hari n'umuntu avuga ati uyu mugabo ni umuntu ukomeye cyane ngo ayobora minisitiri. Gusa muri wowe ukumva hari ibintu utakora. So hari urwo rugendo nanyuzemo rwo kutagira identite, hanyuma aho nyiboneye inyisamira mu kirere. Nibyo ngibyo byatumye bimpa nanjye agaciro ko kuvuga ko uyu nguyu utemera ibi ngibi, utajya muri ibi ngibi, ngayo nguko. Muri uko gukura utabona papa, ubundi uri umuntu wanjye, ariko hari akantu nazemo ngo mama yapfuye ukiri muto, ako kadetaye ntabwo nari nkazi. Numvaga byibuze nubwo papa atari ari mu buzima bwawe, ariko byibuze ko mama yagukujije, ukabana nawe, mukazamukana, akakubona nyine uri gusoreka. Oya, mama yapfuye niga muri 5e primaire, Bujumbura toujours, ariko yapfiriye muri Congo, kuko urumva i Lubumbashi niho navukiye. Hanyuma we asubirayo kuko twari dufite famille. J'avais 13 ans. Famille mama we yari akiri muri Lubumbashi, ngayo nguko. So agenda atyo, ndi muri primaire, nkomeza urugendo na grand père. Atari ubuzima ndegreta cyane, kuko nahawe iby'inzara n'ibiki byose byaje kuba normal, noneho biba kuri ordre du jour. Ariko ibindi byo byitwa kurerwa, utambuka aho ati dore kakana kuzukuru ka Rwemarika, ngayo nguko. Grand père yitwaga Rwemarika Damas. Rwemarika umugabo cyane, umusaza cyane. Aracyariho? Ikata. Nawe yasaziye i Burundi, nyine atigeze azinanga 94. Hanyuma hari akantu ukomojeho, uvuga ku nzara, uvuga ku buzima bumeze ukuntu, bwa gikene, nyine bwa buzima bworoheje bw'umwana w'imfubyi ufite ibyo bibazo byose. Mpita nibaza, ni nabyo twahereyeho muri iki kiganiro, hari abantu bakubona mu nzira, bareba inyuma ku ruhu, bavuga ati dore umuzungu. Kandi abantu benshi bo muri izi sosiyete tubamo, cyane cyane mu Rwanda no muri Afurika, bazi ko umuzungu ari umuntu uguwe neza. Nawe iyo uvuze ngo nuko inzara irankubita, iyo uri kuvuga ngo nuko inzara irankubita, irambabaza, cyangwa wabaga ufite
hari akablage bajyaga bavuga ngo umwana ngo yarashonje ajya ku ishuri noneho abwira bagenzi be ngo nje ntariye bagiye mu kiruhuko cya saa sita noneho ngo mugenzi we aramubwira ati kubera iki wihutaga se ati we ati nta kintu cyo kurya gihari no muri firigo nta n'amagi yari arimo ngo basukure umureti ukora utuntu twihuse ubwo ndagira ngo menye iyo nzara wavuze yari inzara ndi gutekereza iri tipike yo muri Afurika yacu umuntu nyine ubura icyo kurya kuko impamvu nkubajije ibi biragoye nyine ko umuntu akubonye wamenya ko byabayeho byabayeho ntabwo bwari ubuzima bwawe urara mu gitondo turarya n'umugati na saa sita turya na nijoro usizemo ibintu byose hari igihe bitabaga ari amena hari igihe bitabaga ari amena pe usanga rirarenze da yego udakoze ku muntu ukabona kagoroba wenda saza atahanye akantu kagape France ukakataho two kumperuka kuhekenye ugasigaye ugakurikira mu gitondo so ukiri umwana rero ntubyumva ubuguruka ukiri umupira ukagaruka uzi icyo bitaga guteka isume bira bintu ugategereza ko ibiryo bishyirwa byabagaho kandi impamvu bayitekaga ntugire ngo ni iki ni kwa kundi itogota n'agafuniko ikizeretse turarya ikakubita n'umunsi ugashira kugeza igihe ibitotsi bikwishe ukajya kuryama ndabyuka byabonetse n'ejo ugasanga iracyatogota so ibyo ndabizi cyane niyo mpamvu ntibisaba ko ubibamwo kugira ngo uzahe agaciro umuntu birimo wafata icyemezo nubwo utabiciyemo ariko umenye ko biriho hari umuntu buriya abantu bose baba bagendagenda ntabwo byose ari haleluya hari abantu biba bitameze neza pe si ngombwa kandi rero kugira icyo umuha kuko hari igihe nawe ntacyo uba ufite ariko umuganirize arajyana igihe mbese numuganiriza arajyana cya cyizere nk'icyo kwisume iri mu isafuriya n'icyo ngicyo hari ikintu ukomojeho kijyanye n'igisirikare uri umwe mu bajene bagize uruhare mu rugamba rwo kubohoza igihugu ubwo buzima uvuze wabaye mukiri umwana bwo kutabasha kugira ubushobozi bwose bw'umwana ukuze aguwe neza abona ibintu byose hari uruhare byagize kugira ngo ubashe kuvumirira ku rugamba kabisa uvuga uti ewana akora akazi byarafashije ariko icyafashe cyane si ubwo buzima cyane ni amagambo nabwirwaga kuzakunda u Rwanda ni urwacu tuzarutahamo nkumva ariko gahinda ababyeyi bafite so kubijyamo rero kugira ngo nanjye ngire uruhare rwanjye kugira ngo abo babyeyi batahe babone u Rwanda rwabo bashaka twebwe ntabwo twari tuzi ibyo ari by'u Rwanda naho twari turi byose twumvaga ari igihugu cyacu ariko bo ukumva gahunda ni ukugenda kandi ukumva ukubwira kugenda no gushinga ntashinga ariko urubuga tubyibura abashinga reka tuzagende icyo ni kimwe cya kabiri rero ni uko ubwo bugabo bwari bwaratangiye kare wariye so what utariye so what mu gitondo uzarya cyangwa nabyo nturye tutendere maisha ngayo nguko so byagize uruhare rukomeye cyane no kuganirizwa n'abakuru ayo ni amateka mu buryo buvunaguye ya Alain Numa muzi cyangwa se wenda ku batari bamuzi ntabwo ikiganiro cyari ubuhamya ku buryo ahera ruhande ubuzima bwe kuva akiri umwana kugeza uyu munsi kugira ngo hari wenda nitugira amahirwe tuzabitatura neza ariko nyine wumvisha ku gace tuvuyeho ubasha kumenya neza uwo ari we mu magambo make tugeze ku gice cyacu cy'ikiganiro ari nacyo gisoza ikiganiro cyacu turaza kumusaba ko azagaruka nabitwemerera tugeze ku gice cya hamagara Papa Alain tugeze ku gice gisoza ikiganiro cyacu ujye gufata telefone nkubwire icyo ukora wowe uri tayari cyane ndashaka ko uhamagara umuntu amayinite mfite ahagije ibyo bivuze byagukoraho mu kiganiro ndaguha mituyu kandi numva biraba bisekeje nguhe mituyu ngukubita ijana
nahamagara ndetse mukabyaramo. ngiye kubwira umuntu uhamagara, ngiye kubwira abantu nka 5 cyangwa 6, urahitamo umwe uhamagara. Ndashaka ko uhamagara umuntu waba uzi wagukoreye ikintu ariko ukaba utaragize amahirwe yo kumushimira, kuko bibaho. Hari igihe umuntu wakorera nk'akantu ugahita nyine usimbuka ukabyibuka nyuma wana wenda kuba navuze merci, akantu ariko nyine kari serious, kari significant mu buzima bwawe. Cyangwa se reka nze mbirebe neza kugira ngo ntagutuburira. Donc nshaka ko uhamagara umuntu utigize ushimira ikintu yagukoreye gikomeye cyangwa cyoroheje, mushimire. Cyangwa se uhamagara umuntu waba warakoreye, nanze kuvuga wakoreye ikosa, wasitayeho, you know, ukaba utarigize ugira amahirwe yo kumubwira ngo pardon. Ubwo uramuhamagara umubwire. Cyangwa se uri kubatekereza uracyafite izindi stress nk'eshanu. Cyangwa se uhamagara umuntu wagusitayeho wowe ntakubwire pardon, ariko umutima ukaba waramubabariye. Muhamagara umubwire ngo ebana cyagiye warankomerekeje bro, cyagiye wansitayeho, umwanya yarambabaje ariko ndakubabariye, uri umuntu wanjye. Cyangwa se hari umuntu ubona ukeneye, uwo muntu akaba akeneye courage, akaba akeneye gusubizwamo imbaraga. Hari nk'umuntu nyine ubuzi ari down bya hatari, akavuga utuye umuntu amuhaye agakol k'amasegonda 20 byamusubizamo imbaraga, ndabizi. Cyangwa se ashobora kuba ari n'umuntu uri proud ye, ukaba utarigize umubwira, ukaba ugomba kumubwira uti ahantu ugeze, ibyo ukora mbona unteye ishema. Umuntu wa nyuma ni umuntu utigize ubwira ko umukunda kandi umukunda, ukaba iyi ngiyi ari okazi yo kwimubwira. Ubwiye abantu benshi byahatari, ninde wahise namufashe cyane. Okay. uwo ntarabona umwanya wo kubwira neza ko mushimira. Très bien. Kandi ndi proud yewe. Urakoze cyane. Ubwo uwo ngo wahise ndamuhamagara nga? Uramuhamagara hano. Bishyira loud speaker. Niyo utamuvuga izina, ariko kandi utamubwiye ko uri mu kiganiro byaba ari sawa. Ari kwivugiraho. Ararondogora. Yamara yivugiraho. Reka nohereze mubwire nti nimero yo niyo kuri mobile money rero ko data gitaba. Yibutse mu yawe. Allo? Twahi uraho neza? Yego. Urimo gukubara? Nakahise mbira ariko naribi nashi. Okay. Ubu ndi mu kiganiro The Eric Shaba Show. Ari twari tugeze mu mwanya wa parti ivuga ngo hamagara. Ubu rero bari bambwiye mu bantu 6 nibyo bamwe mbabwire ko mbakunda, abandi mbabwire ko mbanga, abandi mbabwire ko nabakubita. Kugabanyije volume, umvise tugeze gukubita uragabanya. Icyo mu byo bari bambwiye 6 ni umuntu ngomba gushimira yankozeho ku buzima. Amen. Rero ni wowe. Amen. Ntacyo nguhaye, ntacyo nkurusha, ariko umwanya wo kukubwira ko ngushimira. Amen. You have been always there for me and very proud of you. Amen. Ubwitange bwawe n'ibyo wakoze byose ngayo nguko. Uzabihemberwe aho uzagenda, jewe ibyanjye sinomenya, sinovugira hejuru. Amen. Papa, I'm grateful. Ubwo rero ni wowe uje, ni wowe mbwiye I'm proud of you. Thank you so much for being there. Hanyuma ibindi Imana izakwihere. Amen. Amen, Papa. Sawa. Wow. Simusoje. Nice. Uramusoje. Uwo muntu wenda utavuze izina rye. Kuri wowe ni muntu ki mu magambo make cyane? Ni umuntu ufatira ibitekerezo, ngira kavuye mu bitekerezo. Okay. Ari ibintu Imana yampaye. Ibitekerezo kandi bitari byiza mishinga ibitekerezo, uyu niwe muntu umwe wenyine ubisamira hejuru.
akagenda anabicangura. hari undi utaboneka hafi uba hanze Okay. uyu niwe uduhostinga muri Boys to Men. Okay. ni umugabo yambwiye ufatira mu birere icyo mvuze cyose ati kora ahangaha ndagushigikira Akaba ari ahangaha umunyabwenge katakorose. cyane. Ni umunyabwenge cyane. Dr Serge. Yego. Umunyabwenge cyane. uyu mugabo mu mutwe ndumva afite iki ngiki, afite ubwenge Imana yamwihereye, afite ibyo drafting akabitereka aho ngaho ku buryo ejo bundi iyo utekereje uti cya kintu ngikore ntabwo kiva kuri kiba kiri aho ngaho. So nungu nshimira. Oh nice. Na manager wanjye wa Numatok. Yego. Numatok bagiye kuba benshi, reka turekere aho ngaho. Numwe wambwiye ariko ni byiza kugira abantu bafite icyo basobanuye mu buzima. Ku buzima bwanjye. Ushobora kureba umuntu ntumuhe agaciro ariko usanga umwana nk'umwana muto cyane ubereye se, ariko akumanaginga akagushira ku murongo kandi ku bintu bigufitiye inyungu. Yego. Mbabarira ngo ushimire. Ndakubabariye rwose ntuzongere. Shimira. Nukuri biranejeje bya hatari. Nanjye cyane. Nkwakiriye. Kandi nkakwakira nyine mu ibintu bikiri ku bitarafata umurongo cyane. Hanyuma kandi tunagusabe. Subiza iyo tumaze gushima duhita Uzagaruka. Utanampamagaye. Okay. Kuzaza ugasanga namaze gusetinga. Ni iki nangiye gusaba? Nzigarura. Urakoze cyane. Thank you so much. Urakoze cyane. Imana igumugisha yagure cyane. Asante sana. Iki ahangaha twicaye hagure. Yego. Ni byiza cyane ibi ngibi mwanyakiriye neza, amazi na turiya tuntu twaryaga kare ni byiza cyane. Ubwo butaha Thank you so much. Why not move the studio igende hanze ijye ku mazi igende tuzajya kure. Imana igumugisha ikwagure wowe na Yego. Madame uri inyuma yawe buriya ntabwo waboseka gutyo kare inyuma. Nabandinde. Nawe turabushimira umuryango wose Imana ibahumugisha. Thank you so much. Urakoze cyane, arakoze Pastor Alain Numa, mwakoze namwe mwemeye kugumana natwe tumwakira tukaganira na equipe technique yadufashije kugira ngo ikiganiro kigende neza. Mwese tugumane kuri The Eric Shaba Show. Ciao ciao.